Kuva igice cya 17. Babura amazi, Mose akubita igitare kivamo amazi. Umurongo wa mbere. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose riva mu butayu bw'i Sini, baragenda bamara izindi ndaro zabo nk'uko Uwiteka yabategetse, babamba amahema yabo i Refidimu. Nta mazi yo kunywa yari ahari. Nicyo cyatumye abantu batonganya Mose bakamubwira bati: "Duha amazi tunywe." Mose arababaza ati: "Murantonganyiriza iki? Kuki mugerageza Uwiteka?" Abantu bagirirayo inyota, bitotombera Mose bati: "Ni iki cyatumye udukurira muri Egiputa kugira ngo twicishanye inyota n'abana bacu n'amatungo yacu?" Mose atakira Uwiteka ati: "Aba bantu ndabagenza nte? Bashigaje hato bakantera amabuye." Uwiteka abwira Mose ati: "Nyura imbere y'abantu, ujyane bamwe mu bakuru b'Abisiraheli, witwaze inkoni wakubitishije rwa ruzi, ugende. Nanjye ndahagarara imbere yawe hariya ku gitare cy'i Horebu, ukubite icyo gitare, amazi aravamo, abantu bayanywe." Mose abigenzereza atyo imbere y'abakuru b'Abisiraheli. Yita aho hantu Masa na Meriba, kuko Abisiraheli bamutonganyije kandi kuko bagerageje Uwiteka bati: "Mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari?" Abamaleki barwanya Abisiraheli, Mose arabasabira baranesha. Umurongo wa 8. Maze haza Abamaleki barwaniriza Abisiraheli i Refidimu. Mose abwira Yosuwa ati: "Udutoranyirize ingabo, mugende murwanye Abamaleki. Ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkoni y'Imana." Yosuwa abigenza uko Mose yamutegetse, arwanya Abamaleki. Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi. Mose yamanika amaboko, Abisirayeli bakanesha, yayamanura, Abamaleki bakanesha, maze amaboko ya Mose araruha. Bajyana ibuye bararimutega aryicaraho. Aroni na Huri baramira amaboko ye, umwe iruhande rumwe n'undi urundi, amaboko ye arakomera ageza ku izuba rirenga. Yosuwa atsindisha Abamaleki n'abantu babo inkota. Uwiteka abwira Mose ati: "Andika ibi mu gitabo bibe urwibutso, ubibwire Yosuwa yuko nzakuraho rwose kwibukwa kw'Abamaleki, bakibagirana bo munsi y'ijuru bose." Mose yubaka igicaniro acyita Yehova Nisi, aravuga ati: "Uwiteka yarahiriye ko azajya arwanya Abamaleki ibihe byose."